Hari umwana hano uraha, arahagira. Bimeze bite? Urukundo rurahari hagati y'umubyeyi n'umwana, gusa kurya ni ukubira icyuya. Umwana ataha, bamupakira agafuka. Papa areba, papa areba, umukobwa baramujyanye. Yewe, bamutwaye he? Ntucikwe, ni agasobanuro timesbox.com hamwe na Warren Skirt bakuzaniye M Production kuri mikorofone ngo zarabuze we. Looking for something. Warashakisha iki? Umudamu wanjye. Wife went missing. Umudamu wanjye arimo arabura. Hari uri gukiza uwo yakunze, undi nawe agahiga umukobwa we. Biragenda ute rero? Baraza kubirwanira muri ring. Uyu muntu muramuzi, buri umwe wese hano arabigenderamo. Umwana burate. Ho, umwana burate we, nyundo fatagwe, nyundo toka kure. Nyundo fata inyundo kokwe. Filime niko wahora n'iki? Nyundo yajije. Ni agasobanuro timesbox.com production no mayiki. Abaremye izo filime zose uri kubona nibo bakugaruriye n'iyi, bazanye n'iyi na Benzi wufu kajamo fata inyundo Benzi, Benzi inyundo y'umutwe azayirya. Ntucikwe, ni coming soon with M Production. Intoki barazirya ababosi. Ibyo murimo ni ibiki? Abapanze Masterpiece n'abakanze One Bro bagarutse muri aka. Izo filime zose abaziteguye baguteguriye na kano kiswe ngo iki? Harimo fata umugeri kiswe ngo iki? Wahora ni iki? Jinjinjin ndwanyi zirimo kiswe The Furious. Gacikwe ku gasobanuye time bagisi kamaze kugerayo, coming soon.